Abdul, mukoze imyitozo ya nyuma gutegura umukino wo gusubukura shampiyona, umukino wa mbere wa phase retour, urakina Gasogi United itara ku munsi w'ejo, mwiteguye gute? Urakoze, imyiteguro ni myiza cyane, urebye hafi ibyumweru bitatu tumaze twitoza, abakinnyi bari tayari, mu mutwe turateguye cyane, twiteguye neza gutanga resultats zishoboka nziza ku munsi w'ejo. Ariko Abdul, abakurikiranye ikipe ya Rayon Sports muri Fazare murebwa yuko umwanya wa kane utari umwanya ubereye ikipe ya Rayon Sports bijyanye n'intego mufite zo gutwara igikombe, nicyo kigiye guhinduka muri Fazare turi kuhande rw'abakinnyi? Well, nk'uko bivuze, yes, umwanya wa kane ntabwo ukwiriye Rayon Sports, ariko twebwe ibyo tureba ubu ngubu ni amanota wenda tugomba gukuramo kugira ngo turebe ko twakwara igikombe, kandi turabyizeye neza ko birashoboka cyane. Yes, phase retour ntabwo twayirangije ku mwanya mwiza, so rero ni ikigo turiho, ni umukoro kuri twe kugira ngo duhindure, kugira ngo tube ba mbere muri iyi phase retour. Hanyuma kapiteni, kugira ngo phase irangiye ni natakaje rutahizamu wanyu Esenu, ariko haje abandi babiri, hari Arsenal, hari Gomez, n'abataka bameze gute, murabona bazabafasha iki mu bijyanye n'ubusatirizi? Ukurikije wenda imyitozo, ntabwo wavuga ko umwataka ameze nk'uko wenda ubyifuza cyangwa se ubishaka, ariko mu myitozo bameze neza cyane, bari hejuru, usibye wenda ikintu cya match fitness kidahari, ntabwo twigeze tubona wenda uburyo twakinamo imikino ya gishuti, ntabwo twigeze tugira uburyo, ariko n'abakinnyi bakuru, n'abakinnyi bafite experience bakina match, donc umusaruro bazatanga ejo niho tugomba guhera, wenda tuvuga yuko bashobora kudufasha cyangwa se dushobora kuba dufite icyuho. Abdul, ni iki uri kubona kizabafasha? Hari abakinnyi bamwe mwagiye mutakaza batari kuri fed match ejo nka Ogera ndetse na Charles Bare na Tamara, muri kubona nta kintu bizabahungabanyaho nka ekipi ya Rayon Sports, cyane yuko Ogera umwe mu bakinnyi bafashaga ekipi ya Rayon Sports mu satirizi cyane? Yes, navuga ko buriya iyo habayeho ikintu nk'icyo ngicyo tuba dufite uburyo twiteguramo. Abakinnyi dufite bakina ku myanya yabo nabo ni abakinnyi bakomeye, ni abakinnyi badufashije muri shampiyona y'ubushize, hari Arsene, hari Haji, hari Yusuf, navuga yuko bagomba kuziba icyuho cy'abakinnyi badahari, navuga ko ntago twaza kubigira ikibazo gikomeye cyane, ko dufite n'abandi bakinnyi bagomba kubasimbura kandi bagomba gutanga umusaruro. Akoze.